Muravuga ngo ni njyewe wasenyeye Muyango. David. Wowe warwana we. Oya, Wowe nyine bavuze ngo warwana. Biravugwa yuko ngo wabigizemo uruhare. Ndakwiyamye w'insaza dekari. Bavuze ngo wabigizemo uruhare, ngo mwararanaga ngo mu kabari, mugatahana mu rugo. None se tutarara mu kabari ko tuba turi gushaka amafu? We cecekere wumve nge Keza. Okay. Reka twaravuganye. Niko- Iyo Keza. kode kereka Imana ibabariye. Iyo yarakubwiye ngo yahindukizaga Ariko ngo sinangombwa. madamu Uwo DJ Brian akora iki? Ariko baba bumva baturusha gukora ama operation, arigata umugore mugenzi we mu gitsina, akanamusenyera. Uyu munsi uwo mugore akaba atakibana n'umugabo we. Njye Brian muzi nk'umu DJ ndetse mwiza, ndanamukunda ukuntu DJ, ariko niba akora ibyo bintu ni shetani. Njyewe mu ota yo kuba namuturisha, nkabona Brian ahubwo niwe muntu umuturisha burya njye ntazi nawe. Naramubwiye ati: "Mbe mbona man warabaye umulesbienne, ni ukuri kw'Imana nta n'uyu rwose dutandukanye." Yambabarira niba nyumva mushiki wanjye Brian. Kugeza ubwo ngo Brian yatwaye Muyango umugabo we, na Kimenyi mu majwi yaravuga ati: "Sinyimuhana ngo yumve," ariko iyo Brian avuze, Muyango yumva rimwe. Naketse gasigara umulesbienne, nari nayimubajije yuko aryamana DJ Brian, inka yacitse amabere. Nimba ririya jwi Kimenyi atarigizemo uruhare ngo rijye hanze, yagambaniwe. Ntarwo yagize, niko mbitekereza njye. Yagambaniwe rero, ntabwo yagombaga. Hari ahantu twabonye akubita umugore amubwira ngo: "Subira iwanyu." Oya, naho. Hari ahantu twamubonye amubwira ngo: "Nsohokera mu nzu," amuha valise ngo: "Sohoka," ariko we yarasohotse. Muyango yasohoye Kimenyi mu nzu? Cyane, none se barabana? Kujya. Muyango yasohoye Kimenyi mu nzu ngo yasambanyije umupompiste, ngo yagiye ngo abyara abana hanze b'impanga. Ibi byose biri imihanda, amakuru aranyanyagiye. Ariko aya makuru still yasohotse muri ruriya rugo asohowe na Muyango. Na Muyango. Wakoze amakosa kuganiriza undi mugore ariwe Keza Teriske ibijyanye n'amabanga. Nimba ari we wamubaraga, nimba ari we wamumaraga stress se, yaburaga kumuganiriza? Ukagira ngo amubwira ko umugore amwima. No, bitewe n'icyo amushakaho. Twanyere kundi. None se ubu wahinguka iwanjye unsaba ute utabanje kumbwira ko aho uvuye bakwimye? Ibi bintu birumvikana, o tekinolojiya, ibi bintu birumvikana. Ubundi ko abagabo batabaga injajwa, mumbabarire abagabo, ntimuzantere amabuye, mwaje kujajwa gute? Nta mugabo washajwe, umugabo aba agomba kugira ibanga, kuko Kimenyi agomba kumenya ko ibanga kuri Muyango namuvugaho ijambo ribi arimo arasenya ku muryango we kwa Kimenyi, arasenya no ku muryango we kwa Muyango. Uriya mwana n'umwana w'umuhungu, abana b'abahungu bakunda ba nyina 100%. Azatuma mwanga, azamwangira iki biriya bintu ari kumuvugaho? Sibe muri bo muravuga ngo ni njyewe wasenyeye Muyango. Wowe warwana we. Oya, Wowe nyine bavuze ngo biravugwa yuko ngo wabigizemo uruhare. Ndakwiyamye w'insaza dekari. Bavuze ngo wabigizemo uruhare, ngo mwararanaga ngo mu kabari, mugatahana mu rugo. None se tutarara mu kabari ko tuba turi gushaka amafu? We cecekere wumve nge Keza. Reka Okay. twaravuganye. Niko- Iyo Keza. kode kereka Imana ibabariye. Iyo yarakubwiye ngo yahindukizaga ngo sinangombwa. madamu akaguhindukira. Mugabo uzifata ukigira inshuti y'umugore cyangwa y'umu single mother, ukamugira inshuti ya yindi ukajya uganira nawe buri kimwe buri kimwe, sibyo? Samusoni yageze aho yivamo avuga aho ibanga rye riri. Byaturutse kuki? Ntabwo byaturutse ku mugore. Burya ngo ntabwo kamere ipfa ipfa nyirayo yapfuye, ahubwo irasinzira. Buriya hari kamere yari yarasinziriye babyukije, amarangamutima ya Brian agatuma atomboka akavuga n'ibyo atakavuze. Ariko ubundi ntekereza ko Brian atari umukobwa mubi cyangwa umugore mubi. Hanyuma Kimenyi ikosa rya mbere yakoze kujya kugisha inama Keza. Yamugishaga inama yari mama we se? Yari inshuti. Yari nyirabukwe se yagiye kuregera? Yari inshuti. Yari mama pasiteri runaka se? Yari marraine na parrain? Ubundi nta parrain bagira, nta marraine bagira. Nabera mbonye ikintu mvivura kuri Yago pe. Iryo jambo yavuze, none iryo yavuze ntabwo risohoye? Irasohoye. Nanjye rero nsubire muri iryo jambo rya Yago. Iyo aza kumvira Yago kuri iryo jambo yavuze, ntabwo ibi bintu byose biba bimubayeho, kuko uri kumva ko birimo biragenda byizenguruka. Uwo yabikije ibanga arimo aragenda agatubura ijambo yamubwiye. Wumvishe ko bazi no kurikodingana. Umuntu akarahirira undi ngo ntamurekodinga ari icyo ari Sinzongera gukora. kubona, sinzongera guhamagara. Ni message. Ahubwo ubu uvuga ijambo uzi ko uzasubiramo, uvuga ijambo uzi ko riri bunsange i Rwamagana cyangwa i Butare. Barikodinga na boss. Ariko wambwira boss ahari, yewe boss we, nawe Imana ikurengere. Urugo rwe rwasenyutse. Hanyuma urumva nta kintu biri butere? Uburyo avugaga neza abwira Muyango, Muyango. Ayiwe. Muyango nawe yiturije. Ariko afite ijwi ye. Uwambwira ko boss buriya ariko ajya abwira umudamu we. Abagabo mwirirwa mwishingaraza kuri Keza, turabota muri iyi minsi. Kugira ngo umubyeyi ahaguruke afite uruhinja rw'ibyumweru 3 ni ikibazo cya kindi gikomeye. Uretse nimwe muba mwizanye, reka babivuga uko muba mwabibabwiye. Dada Godfather arampamagara arambwiye ngo nishyuye Keza amafaranga, ngo nimba ngo n'undi mugabo ngo batege ngo Muyango. Ndamubwira ngero mvugisha ukuri, uvuga ku bintu bindeba. Muyango yagutumye gushumika Natasha, aguha video uraza uramuragira ibisiga. Uragirwa imbwa ibisiga wambwa we, ndakwiyamye. Reka Natasha avuga ibyo avuga, ureke kuza kumbeshyera aha ngaha. Barakubaga uragenda ujya gusaba imbabazi. Haragirwa ibisiga. Wagiye gusaba imbabazi mukobwa. Gasaba imbwa amazi wanjye. Natasha, ni gute wifata ukagurira umugabo boxer utari uwawe, ukamugurira boxer nk'iyi ngiyi ukayimwoherereza? Ni gute ugura amakabutura nk'aya ngaya? Wagira ngo Muyango niba ushaka kugura amakabutura nk'aya ngaya ukayoherereza Kimenyi, ngo kubera mwakinanye imikino y'abana harya yanze guhindukira ajya kwa Keza mu mupuri. Guhindukira se twebwe nitwanga? None se niba mvuye gukora, uriya mwana akora nijoro, muranyumva neza, ajya guhostinga. Niba aje ananiwe akavuga ngo ndananiwe, ni ikosa. Bangahe se hano shunusha no kumara n'icyumweru kimwe 2 udahaye umugabo, cyangwa umugabo akakwima kubera kananiwe? None se ni ikosa? Ku bantu bubatse barabizi, kereka abajene. None se ikosa afite niri? Kandi ni n'uburenganzira bwe, ni urugo rwe. Ese twebwe biratureba? Yacumise Keza, urumva akabijyana mu buryo ko njyewe ibibazo bafitanye ari njyewe ubiri hagati, ngo ibintu ngo nakoze ngo sinzigera ari undi munyarwanda ngo mbikorera, sibyo? Rero nanjye ntago nagombaga guceceka. Keza, nkubwire impamvu. Nkubwire impamvu. Yego yimbwira. Urabona n'ubundi ni ukubera ko amakuru n'ejo narabikubwiye, narakubwiye ngo umuntu urimo hagati yanyu na Muyango ukuzanira amakuru akayakuriho akayajyana iwe, niwe ubateranya, kuko mwebwe hagati yanyu nta kimupfa. Ntabwo ejo nabikubwiye. Niba rero niba ari uyu munsi nakubwiye ngo nta kintu nzi mpfa na Muyango. Keza, uzi ikintu kimwe, nibyo Godfather ari kuvuga. Umuntu uri inyuma y'ibi bintu byose ni umuntu witwa Yves, ni umuntu witwa Kimenyi. Ariko Yves yawe nimba twaraganiriye, banza nyine wumve nyine we. Yves yarazaga mukaganira, yagera imbere ya Muyango akamubwira ngo ngewe Keza nawe ambwira ibi n'ibi n'ibi, ariko reka mu block, akereka Muyango yuko wowe yakublotse. Iyo koza amateka muri munsi, koza amateka. Keza, iyo ubwiye umuntu ngo nakoze koza amateka kabisa. Iyo uvuze ngo nabrotse uyu muntu, ni ukubivuga yuko uwo muntu nyine ntago aba ari umuntu mwiza kuri wowe, nyine uba uri kumwerekanisha ari mwiza kuri wowe, uri kumva? Noneho Muyango nawe yabona uwo muntu ngo yamubrotse, ejo akongera mukabona ngo wenda muri kuvugana kandi ari Yves kuzanira ibyo bintu, Muyango nawe akumva yuko ari wowe uri kubateranya mwese mukaguma, kuko nta n'umwe. Keza koza amateka. None se Brian, ko nabikwibwiriye ubizi, sinamenye ibyo gutandukana kwabo hashize ibyumweru 2 batandukanye. None se ibyo bintu nari mbirimo mu gutandukana kwabo? Nyine urumva yuko kubera ko Yves we yazaga akakubwira, ariko yagera imbere ya Muyango akamwereka ko wowe nta kintu muvugana kandi mwaburukanye. Ariko rero umuntu witwa Yves afite ibibazo byinshi, akanya umva akandi kanya ikibazo ngiye kugisoma. Aravuze ngo ese ko DJ Brian yanga Yves cyane, ese ni ndamwanga, nanga Yves, nanga Yves koko mu bintu navuze mukeba wawe. Rero ntago nkunda ibibazo. Brian wigeze kumbaza. No nanjye yaragiye arihimura, ninjye wamujyanye kujya kurongora umupopiste, nanjye kugira ngo ngende kurongora umupopiste nashaka icyara cy'iki DJ nkagenda nkakiyahura, barakubeshye. Brian wigeze kuvuga ngo kubera iki ntigeze nkubwira ibyo bintu, nuko ngewe ntashakaga umupopiste, tugeze ku mupopiste. Nta matiku nashakaga, niyo mpamvu ntigeze nza nkubaza ibyo bintu. Oya, nta mpamvu ngewe ikintu cyari kumbabaza bizanye mushaka kubinshyira wazanye ibyo bintu. Icyiza rero nuko ukiriyarinze ibintu ukanyumvisha yuko atari wabizanye. Ariko reba kuri WhatsApp. Ndahareba. Reba kuri WhatsApp yawe ugiye guhaye. Okay. Ngiye kurya so. Abariyo nkina nuko nanjye mfite ibi audio. Nk'ubu hari audio twigeze kuri coding umugabo Keza yigeze gushaka gutangamo ngo Muyango passe, uri kumva? No Keza akazajya ahora ahoza uwo mugabo ku nkeke amubaza ngo nase ngo Muyango ngo mwahuye ngo mwabikoze ngo mwahuye nyine Keza ubona ushaka kumutega imitego buri gihe nyine ushaka izo audio nazo mana yanjye mbaza nyuma y'ibi ngibi reka twumve icyo Muyango abivugaho. Ariko ubundi mwamaye nayo ari kode nigeze kuri kode gacyajya turi guhamagara ari kumbwira ubundi Kimenyi niwe uri inyuma y'ibi bintu byose mureke guca ku ruhande muvuga ngo ibingi oya. Wenyine kandi nako nani wowe Godfather urabizi kuko Kimenyi nawe aravuga shu sibyo kandi Keza nawe Kimenyi muraganira sibyo. Kimenyi agira umunwa icecekere Dekati buretse mbabarira w'imvugo. Kimenyi agira umunwa munini cyane. Keza twaraganiye ugera ahantu urambwira ngo Kimenyi mwaraganiriye mu by'ukuri njye numvaga yuko wowe uri kuri kote uko warambwiye ati njye ni kenshi nagiye mbwira Kimenyi iti wasubiye mu rugo mukaganira mukiyunga n'iki sibyo siko twari turi kuganira ariko wibuke ko buretse we hanyuma urambwira ati Kimenyi njyewe Bria twaraganiriye ambwira ko Muyango yamunaniye ambwira ibintu byinshi ugera naho ngaho uranambwira ati baza umuntu w'umugabo nyine uzukanganiriza akambwira ko ahindukiza umugore we ngo ahindukire nabyemere ndakubwira ariko Kimenyi nawe nimba yicara akaba yafata ibintu byo mu rugo hagati. Hold on. Dekati wamba bari utongera kukaza kuko buretse gatoya Bria Kimenyi yabwiye uno mukobwa yuko uretse man nawe wishyire mu mwanya wa Muyango bro sibyo turi kuganira twese turashaka ibi bintu birangire mureke guca hirya ngo didi ngo nde oya kuko ibi butiku ntabwo bwazapfa burangiye muvugishe Kimenyi yageze ahantu ahindukiza umugore ikibazo buretse nge ndi gukubwira nge se ndakubeye nge nase njye urabona nge mfite umwanya wo kuza kuvuga ahanga simwe mwabizanye simwe muri murangoroga simwe muri muravuga ngo ninjye wasenyeye Muyango warwana we oya nyine bavuze ngo biravugwa yuko ngo wabigizemo uruhare ndakuyamye w'insaza Dekati ko si indaya yitwihishemo ijya gusenya iz'abandi zo kuki iyo tutayivugaho iz'abandi senya zo si intuza iyi ngiyi ijya gutereta abagabo b'abandi twumvishe ngo bayitanzemo pase kandi ari nayo yabyisabiye we uyu mugore bahora buri munsi bamugendaho bamugendaho kuko afite iki kirere kubera ko ari umukobwa mwiza cyane umumama mwiza cyane nyine umumama mwiza cyane se araruta abandi bamama cyangwa hari abakobwa beza b'ibimero ku mbuga nkoranyambaga bamurenze ukavuga ati umuntu mwumva numva kundi umuntu akiposigira akantu ngo he ngo dore noneho uyu ngo dore yandaye dore ngo noneho nguyu ngo dore ya mbobo imbobo ni baso bababyaye mukaba murindagirira mu bumega bwa 500 muza kuvuga ahubwo batunaye mwatunaye kubera ko ariko ubundi barazi muri gutunayirwa n'iki twese ubu buzima bwaratugoye buri muntu aba afite ubuzima bw'iwe abayemo butugoye bro nta nyana yibwira ahangaha idafite ubuzima bumuhangayikishije muri abakire nta mukire bro n'umukire uri ahangaha ugeze hejuru na n'uyu muntu ataracyarimo arahangayika aracyashaka amafaranga ubundi bagiye no kudufata ubwo bano bantu waraboroye ceceka nawe nuba waboroye jewe se njya mporora yego ahubwo ngo imishyire hakawe abantu baraza bakitamika abandi umuntu arigirira gute bakaba baramwuriye umuntu arikora ko uwo muntu aba yakoze ibintu udashoboye ugiye uziba ugafunga uwo munwa wawe wabiki Mutoni nawe yakoneka ibyo vuze n'amagura ibitutsi na nyoko iyo ntabwo ufana Muyango ni iki ufana Muyango ni iki mufu ni iki ufana Muyango ujya guca ku ruhande ubuse twasobanura umva Godfather sibyo njye nshaka Brian anzaniye Muyango ubundi Brian mbere cyo ntabwo ngiye Muyango atari ahangaha ni Muyango yaje kuri phone yaje kuri phone ikindi cya kabiri ushaka ko bino bintu bashaka kubiva umuzingo uraza kubonamo umuntu utari uretse Deka umpamaho ngendere kure muri urashaka ugende bita ndakubwiye ko nzi ubu nta hantu nari ngiye kujya mana ibyashoreka nugira ujya kuko turagukeneye turi muri family ibintu byose ubikemure abagore batagira icyo bakora kandi baza aho gusohokera heza barya neza mwese mushyira akaboko hejuru mvuga icyo gihe avuga ko muzi ibyo byabaye biti imbuga nkoranyambaga zatugize abasazi ziratwiba ziratwibisha. Urumva zaraduhahamuye. Ikibazo dufite rero hano kiri mu bajeni benshi gishingiye ku kutagira uburere. Ikintu gihari, dukeneye ingamba z'abantu bose. Ntabwo ntekereza ko riba yakabaye iburana imbuga nkoranyambaga. Uwarwaye turamuvuza, ukora ibyaha nkana tumufunge, uwananiranye bamujyane iwabo. Ndakubaza, uri umuvugizi wa Muyango? Ndakwiyamye deka, ndakwiyamye. Uri umuvugizi wa Muyango? Ujya ukanga bano bana wirirwa ubaze yuko byatumye asenya urugo nawe bigizemo uruhare. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Ababigizemo uruhare, bigizemo uruhare. Umugore wawe ndakumva. Reka tumuzane hano mwabwo. Nyoko niwe mugore wanjye. Ni umugore wawe ngo uramucumita. Nagira ngo nyoko, nagira ngo nyoko, uramucumita. Nagira abantu bose ibyo ngibyo, ibyo nagira ngo nacumise nyoko araza. Ntabwo mbese ari ukuri, ariko nagira ngo nacumise nyoko aza.